gasore ngihabura Jeanette nuko data yavuze ngo Ivan ndamwica umwana wanjye ngiye namuhotora Ivan ubushize wasohoye iwawe shisha itabona ubu ngubu ubwo bigeze ku mwana noneho birabe bindi bindi Ivan se n'ibiki kandi se wibitabyaga ko n'ubwo uri guteza akabavu iwanyu Ivan n'ibiki ngwino hano manuka noneho tujye mu mitsi ahubwo niragufunguye ibyo winjira nk'umuntu winjira mu kabari ngo nguke we ninde wagufungiye muri iwanjye ku ndi winjira nk'umuntu winjira mu kabari reka nkubwire rero iyo byageze ku mwana wanjye isura irahinduka n'iyi nzu yawe nayimanukamo bukomando hariya agiye buriya agiye guhunambiye gutya namanuka hariya kuri Jeanette ako mwana wavuga si umugore wanjye uri kuvuga njyewe nakwica nkakumaramo umwuka nyica ibyo kumbwira ngo nyica wowe ubwawe ko wamaze kunyica ubundi usigaje nyica nyine akira nyica muzane icyuma mwasukuka ngo abantu mwagira ngo nawe njyewe nabayeho mbabaye njyewe nageze hano kuko navunitse urumva uri kuvuga n'umugore wanjye afite umwana wanjye nawe sinzi ibyo uri kuvuga umwana wawe kubagana n'inyangamugayo idakora icyaha inyangamugayo ko barababonye utankore cyane uzajya ukeka ko uzaza mu makoti waje kunkanga njyewe aha ni iwanjye aha ni iwanjye reka mama kenshi imyaka yari iciyeho cyane byatari ahubwo sinzi igituma munyanga we mukagenda neza mukanyanga burundu ahubwo se kubera icyo utigeze ugaruka no kudusuhuza byibura kandi mbonanje ikintu kinzanye umbabarire numva ko utaruje kudusuhuza wizaniwe n'izindi gahunda nta zindi gahunda nese si mu muryango wanyu si ngomba kuza kubasuhuza si ibintu bisanzwe ngaho mbwira icyari kikuzanye ndabizi ntabwo waruje kudusuhuza ibyo ngibyo ariko byihorere nawe bikomeza gukomeza ibintu byatari ufite ikintu ngiye kukubwira wari uzi ko Ivan dusigaye dukora muri kampani noneho ni bosi wanjye wowe ukora muri kampani ya Ivan nabyo wari uzi Ivan ko atatinyuka kukuzana ninde wakuzana muri iriya kampani ibyongibyo noneho tube tubyihoreye ntabwo uzi noneho rwa rukundo nari mufitiye kera ntaramusubiza impeta rwari yiyongereye nsigaye ngenda nkabura amahoro mva nkatesha ngo nkavuga gura buri kanya mva nakinjira muri ofisi kandi uburyo yanyiyamye n'inshuti yanjye simbizi mbese ubundi Ivan uramushaka iki cyangwa cyamukunda ariko abakobwa ahubwo ubonye ko yabaye bosi ntabwo yicaye muri ofisi ameze neza uraje ngo uje kumutesha umutwe tuzi ko na mbere bakubita bimeze nk'ubwiyiko babizi ko nk'umuntu wanjye kubanje nkugana ni ukubera ko uzi neza ko twari abacamo amanda urabizi twari inshuti ndabizi ariko muri aka kanya ntabwo wambwira ngo uje kureba Ivan igihe cyose gishize waramutaye ntiwigeze urabizi ukuntu wamuretse reka nsoze misiyo yanjye n'imana kuko ndi intumwa yayo usoze ubutumwa bwayo yandi nakubajije ninde muntu wagufunguriye umeze nk'uri byiza ariko Ivan ntuzatume nkukorera nabi ntazakugirira nabi nkaguhemukira wajya ukunda ukabona inzu ikuri ndi mu kiho ngo riririririri nkeneye umwana wanjye reka nkubwize ukuri mbere yuko nkeneye umwana wanjye mufate akira ayivuga akira urampa umwana reba umwana wanjye wamushyize ngewe umwana wanjye ndya abana ese ubundi icyo kibazo uko ari wowe papa akaba yakibaza wowe wanshimuza ukanjyana ugiye kurwana se aho karengane uzi ko mbona ukagira ngo ngewe wandusha imbaraga wowe ngaho nyica ariko ayo uzi ko ngewe n'urushyi rwanjye rumwe rwonyine ariko ibyo bintu rero ibyo ni ibintu bya kera byo kuri kwaguteraruka kunaga imageragere mu gishanga karengane mwubahe mu byubahiro byawe sibyo nicyo kintu kikugenza hano ndashaka umwana wanjye bigeze bakubwira ari mu cyumba uretse manza mubwire bigeze bakubwira yuko ngiye hano ari mu irerero nuzu mbwira ko ukeneye umukobwa wawe ariwe mugore wanjye ndakumva tuganire ntabwo mbitse abana njyewe ntabwo nari muri kreshi Eva nkeneye umwana wanjye niba udashaka amahane hagati yanjye nawe niba ushaka imihigo mu gihe ugikomeje kumbwira umwana ntabwo ndi gusobanukirwa umwana wawe ni nde usigaye warabyahise anabizi none urukundo ni uruhaho ntabwo wamushubije impeta impeta nayo
ushubije ariko nyina nise impeti bura kuba twakongera tukongera tugasubirana wowe ubwo mbwira wamfasha iki byigo cyabindi byanyu twabaye dute se nyine twabaye dute uburashaka kumugira mana na amafaranga nshaka kumva niyo yambwira ngo ndabyibura ese mba warumbwire buri ugera muri company sibyo ugasanga ari nk'umupranto wari kongera ukamukonda cyangwa wari kumwirya nari kumukunda kuko urukundo se suzi ko urukundo ruzigiye rushakiye kuko namushinjije meta ntabwo bivuze ko ntagomba kongera kumukunda ngambwira ushaka kumufasha iki ndashaka kumufasha ikintu kimwe cyonyine abana mu gikorwa wenda utsaba ikintu cyose ushaka ndashaka ko ngira iPhone anyumukira kamubwira ko nyimukunda Ivan sugurumba yakwemera koko Ivan wa kera yarahindutse kuri usigaye ubona yicaye muri office sibyo ni nako no mu mutwe yahindutse Ivan yabaye umuntu w'umugabo ntabwo ndabyumva nyine ni umuntu w'umugabo ariko si numva yabaye bosi na naho namenya mpfa n'umuntu cyangwa uzi ko none afite umusekereteri hariye kuko ngiye nyine nagiye mu aranje ko prayinga mvayanze ku musekereteri ushuti yanjye biro yanjye iba iruhande rwiwe nyine nahiguriye ni yanjye mbese mana we umucungacunga yaciye bacunga umutima uransimbuka ariko urukundo mana we mva nkumva neza rwa rukundo rwa kera ruragarutse none urwikubye sheshesha tunacunga ahubwo wavuze kubona ukavuga ati amafaranga ari kunca amafaranga asigaye afite byo yegara yafite asigaye ameze neza ni nayo mpamvu uri kumukunda njye nabihamya nabihamya ko ari nayo mpamvu uri kumukunda ariko reka nkubwire amanda sibyo nuci nige ndagusaba njyewe oya buretse mbaze mu bwirisi njyewe ubundi kugira ngo ugere ku gikorwa nk'iki ngiki cyo kuburisha umwana wanjye cyangwa hora namwishe se namenye ingana nakubwiye ko uzasara nzagusaza ntago ndaba biracyari buhoro biracyari buhoro kandi umunsi yinzi zajya kungwaho wowe ubwawe uzaba waragize ngo uzaba wowe warasaze wari rukanze ku muhanda wowe se niyo ntego ufite rwose very clear kandi by na honest kuri wowe ahubwo wowe kintu nakwisabye ntukinjira hano nk'umuntu winjira mu kabari niba usanzwe usangira n'abandi ubuntu bwawe bw'ubugabo bw'amafuti bugira amafuti nk'ayo bw'indyarya je na musangirane mu ninjire nta mwakomanze kunyumva neza Aiva uhene yuzi kurunduruka ngiye kumena abanye nanjye nkoresha ububasha mpabwa na muringaniye warashaje nikubitse ko washaje wowe warashaje kanda ivanda urangira iki surangira aho uzi ni mpamvu uri muri ansu oya karina uzi mpamvu uri muri ansu bwo ntabwo cyangwa ko zamo ko yawe yewe ni wanantanga wambuka kangenda utango waraza kunsuzugurira iwanje nemuka nemuka cyako kugiye so wowe urahutura intebe se uje kwicara aho kandi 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 tukamire ku mahanga tukamire yewe kwa kundi najyaga mubwira nk'akana utuntu twose mubwira uko nshatse ntabwo ariko bikemeza ubu dusigaye twicara tukazanira nk'abagabo ntabwo nyimubwira ibintu byari byo byose rero ndabizi neza yego dushaka kuganira sibyo ariko igitekerezo cyo kumubwira kubijyanye nawe sinzi ko twaganira ngo tugihuze kuko Ivan iyo gahunda ntayo afite ntayo afite pe kandi wowe urabizi uburyo mwatandukanye deribaze subiye mikino koko najye kuyimubwira koko mwaza kumubwira umukobwa wamushugunye gutya meta yivumbuye akagenda niki wose nambwira ko ari uruhe rukundo mana reka bikomeze bimbyiganiremo pe nese ubundi ko hakora kubera icyo utari kubimwibwirira no kwinjira muri biro y'Imana bisaba protocole ndende mana sinzi ukuntu nabikubwira cya umva nta nubwo bisho none ikintu kinababaje ntabwo ubizi usuko na naho muri na dokumenti zijya no muri biro ye hana nta ndumva yarabikoze neza ngo shaho gutya cyeka muri pose wenda mubonye nabwo ndunguruka ari kwinjira mu modoka agenda nanjye ndumva yarabikoze neza ngiye ariko namushyigikira
Nukuri na mushi. Nesungu akamfira nawe wamushyigikira gute se? None se ubwo eregara mutsakwiyegereje ashobora gushobora. Ariko urabona abakobwa bagize banganye nawe ukuntu bangana. Kwabunaka badashobotse rega yagwenda yasanze. Sibura niba nanjye wenda yaranampropose urukundo rwakongera rukagaruka ariko nyine nawe wowe genda trying nibishoboka bizashoboka nibidashoboka nanone uzambira ko bidashoboka kubyibura none uri kumakanira byibura ukanamakanira mbere y'igihe utana trying ndabitekereza amanda ntabwo ari ibintu natwo kwitamo ubukira ariko ndabona nawe warumeze neza. Uziko abantu baragenda bakaburana pepe ko nayo nyine batwiciye bato ariko se ngo ibintu uri kuvuga ni yaho uziko uziko ajyana imyitunze abana gusa mwebwe n'abana mutunze ewe ukuntu mumeze neza yenge mba nenda gusarama ineye bare z'abana abana ariko randira besko mfite umwana oya ndabizi ndabinyese urumva nabiyoberwa none se ubwo ngiyewe nyine wowe ukuntu usa neza wagira ngo abana niba wagira ngo ni wubonka abana nakusaba ako byashaga ya byagendaga kabisa pole pole ahuguze ku kintu cyo kuburana n'ibibaza twagira ngo hari kingire nawe n'umuryango wanjye dupfa oya kiye sumba cyavuye kwe none se ni gute mba ntunze mushiki wawe siko nkambora nta kintu gikorwa benja nago sinzi ko nabigusobanura ariko umuryango wo kwa karinganire meze nk'umuntu wanze mu buzima bwawe. Sometimes ari njye mutekereza kuba namuhamagara teta ariko n'ubundi byo bambwira ni bimwe se kuki tavugisha papa se kuki tamuha umwanya se kuki utamwumva cyangwa ariko mfite ibintu byinshi mu mutwe muri iyi minsi mbere gutuma focusinga ku bana banjye kurusha uko nari amaje afite ibintu byinshi mu mutwe ntabwo asiga umuryango wawe ku ruhande neza ujya mu muryango wanjye n'uwe ku muryango w'abana banjye abana bawe gusa se ntabwo impamvu uri kuvuga ibyo ngibyo no kugitunze umukobwa wawe ariko njye nawe nyitunze uretse gato kubudatunze umukobwa wawe se bivuze iki? Bivuze yuko aka kanya ndi free agent nshaka nashaka n'undi mugore ngiye cyane ko karinganiye nyine yajyanye umukobwa we kandi umukobwa we yavuye anambwiye yuko badashobora kuba yabana nanjye kubera ngo ibyo papa yamukoreye so rero numva nipfunwe niba yumva yuko ataba ari comfortable here then yaragiye nyine kandi ndumva njye nta kibazo mbifiteho anyway reka ibyo tubivemo ni byinshi binyibutsa karinganire kandi nkaba numva ntana nta memori njye nawe dufitanye nziza ku buryo namuha umwanya mu buzima bwanjye mbe nanamutekereza ndatekereza ko ariko mbibona gusa njye ntabwo ariko mbibona wese ubibona ute uko mbibona rero nkeka ko uburyo uri kwitwara atari bwo kabisa nshaka nitwara gutera urugero nk'uko nawe kubwiye have a match nyine uriya muryango wavuga ngo ntabwo ukibuyumvamo wawushyize ku ruhande basi uriya n'umubyeyi wawe kuvuga ngo yatwaye Jeannette nk'umwana wamujyana ku ruhande ntabwo akiri umugore wawe ntibikwiye ko ugomba kuba turi umuryango uretse gato none si ivuze ngo ni umubyeyi wanjye ushatse kubwira uriya mujama yarakureze imana reka ni kumwita umujama nyine twe kubivuga mu mvugo zacu nk'abasore uriya mubyeyi yarakureze yarandeze imana ubona wanjye warandeze umuntu wakwambuye papa wawe umuntu wari inshuti y'umuryango akwambura imitungo akagera n'aho ashimuta umugore wanjye atwite nkabona umwana wanjye yaravutse uwo ni umuntu kose nizeme mu rushaka ngiye mwibuke nyuma yuko ngurishije inzu mitungo yanjye yose uzi imbaraga byamfashe kugira ngo urinze uzi kugira ngo ngaruke mu buzima busanzwe uburyo bya imbaraga byamfashe ntese wagira ngo umuntu mwiture iki mugaburira umukobwa we ngaburira iki ngaburire bene wabo ngaburira iki mbiture nyine ko bangiriye neza menye neza nubwo twaza umwanya tuganira jenitwa behura ndi shuti yarani ahubwo se wowe ko ntakumenya ndamaruka mbere mu bwonko tuba mu wana kandi natwe mu wana ni pfuye ibibazo by'ubuzima ariko nyine urumva n'ingiro washakanye na se umva rero ndi umubyeyi wana ni mu buryo burenze ntabwo nubwa mbere mubonye pe mumaze igihe muri eshatu tumaze igihe niyo mpamvu kukumenya nyine ari ubwa mbere nabonaga mubonye nawe ese rinzi ko abantu bari bapfuye ibyo bizwi ubwo hese mba muri Remera
ni nziza cyane ntago ari kure nuko abantu b'Ikigali nyine batajya bapfa kumenya na hantu umuntu wese amenya ibye maze igihe kinini mwarajane hashize igihe kitari gitoya rero narari tubaze ibintu byo kukubwira ni ubwa mbere waba ubyumvishe ntago nabimenya narari dufitanye umwana abizi ko hari ntabyo yumvikana aganiriza byinshi ra umwana asangana iki afite imyaka umunani imyaka umunani ni myinshi yaje kuntera inda ndagenda mwica mu buzima butoroshye uri umubyeyi wanyumva nirirana umwana arakura njye rigenda mushakisha kumubona birangora nca kuri murumuna we ampuza nawe ndabimubwira ko afite umwana ariko harimo ikibazo gikomeye rwose nk'umubyeyi wamfasha ariko ndacyafite amatsiko iyo myaka yose umunani se arani yari abizi ko uwamutwitiye urumva twatandukanye mu buryo butari bwiza turatandukanye tugenda menya ko ntwite ndavuga ati nta kuntu umuntu twaba twaratandukanye kuriya ugende mubwira ko ntwite nca muri ubwo buzima ndabyara umwana ndamurera ariko ahageze akeneye kumenya papa akeneye kumfasha tukigisha umwana sinamurenganya ntiyabimenye ntabwo yabimenye ariko harimo ikibazo ikibazo cy'igihugu yarabyanze kwemera umwana se byabanje kugorana ariko nyuma yarabyemeye ko umwana barasa yarabibonye ko ari ubute ahubwo arani ikibazo kirimo hagati aho ngo agiye gukora ubukwe imyitego igeze kure nase mama nk'umubyeyi koko urumva ibyo bintu wabishyigikira ubuse hano ntiwamurenganya imyaka umunani ni myinshi ntabwo yari azi ko uwo mutwitiye ntabwo yigeze amenya ko ufite umwana uwo mugeni we barimo bagiye gukora ubukwe bamaranye igihe bateguye ubukwe bwabo batazi ko uhari ubwo rero sinumva ikibazo gisa naho gikomeye pe uyu ariko haracyari kare uwo mugeni haracyari kare kuvuga ubukwe butaraba dushobora kubiganiraho tukareba ukuntu twabikemura wenda bugahagarara tukareba umwana umwana wanjye we kariyo miriyo yara ntabwo rwose uzapfa vuba nsanga turimo tukuvuga ariko turakuvuga neza da miriyo uteze naho nkabonye umushyitsi biteze ni byiza bimeze neza kara bikwiye kutambwiye ko ufite umwana yabikubwiye se yigo yabimenye nanjye nabimenye ejo bundi imyaka yose yari ishize ntabwo yigeze abimubwira bimenye ejo bundi ariko ntabwo nari kuhita nza nkahita mbitura imbere yanyu nkahita mbibwira papa nawe nkabikubwira aka kanya nabonye atari uburyo bwaba ari bwiza ndavuga reka nzategura umunsi mbibabwira ariko ndabona we yaje kubibabwira umwana ni umugisha umwana ni umugisha ntacyo yabangamira kandi ni umwana mukuru yakubwiye imyaka uwo mwana afite afite imyaka umunani ndatungurwa nawe ibaze rero mu myaka umunani umuntu akaba ari bwakubwira ko yakubyariye urumva ibyo bintu wapfa kuhita uzi ukahita ubibwira ababyeyi gutyo niyo mpamvu nari naravuze ngo nzabitegura mbibabwire ahubwo se mwamubajije impamvu yaba yaramaze iyo myaka yose yansobanuye ngo ko yagize ibibazo mwatandukanye bitameze neza asa n'ugira impungenge zo kuzamwakira ku gahita atwite ibyo bintu se wabishyigikira nawe urumva njye nk'umuntu w'umubyeyi sinitaye ku byabaye kimwe n'uko umwana wawe umwemera kandi umwana nta kosa n'imwe afite mu nzira mwanyuzemo ntabwo ngiye nakwanga umwana niyo nabimbwira mbere nabwo ubu mwana tuba twarafatanyije kumurera ariko ntungurwa n'uburyo abimbwiye hashize imyaka umunani nicyo na n'ubu ntajya ntekerezaho ngo gikurure kinze no mu mutwe ariko icya mbere ni uko wamenye ko ari uwawe ntabwo ntibihakana se simbyemera ko ari umwana wanjye ahubwo se mwana wawe wowe wifuzaga iki njyewe ntifuza ko dufatanya kurera umwana ibyo bintu ntabwo twabiganiriyeho ariko byarangiye nta gisubizo kizima umwanya
kureba umwana asura byumva ngo warashaka ngo ngiye umuzamu ahubwo we hari igisubizo ashaka kumuha kandi ngiye igisubizo narakimuhayeje mba urumbwire majene nawe ushyire mu mwanya wacu sibyo ibaze kuba umukobwa mwarakundanaga nta kibazo mufitanye mugapanga ubukwe mu munota wa nyuma ndakeka ko kubibona ntago ariko bire sibyo yego nibyakwatse umubyeyi yakoze ibi byose nkuko bivuze ariko still nacyo nubwo ufite izo memory z'ibintu yagukoreye ariko hari n'izindi nziza n'iziye sibyo no let's focus on the good things sibyo ibintu bibi tubisige ku ruhande ubona nta kintu kiza urambyeye yagukoreye ayo nakinye kwishyo nakiza nari kuba ari uko nyifite umukobwa w'umutunzi wanjye kandi yaramujyanye of course bivuze ngo ubu ngubu kabisa ni abantu namenye mu buzima bwanjye ariko they are no more there for me rega okay reka tujye kujya muri details impamvu uri kuvuga gutyo utunze umukobwa wabo abuzukuru nubwo nanjye mbafite nyine ariko nabo mbafite nk'umuryango nyine nicyo ndi kubaza wowe impamvu uri kumbwira gutyo sibyo se azo ni bagutumye nta muntu wagutumye te kugenda nk'abagabo sibyo tete nta kibazo mfitanye nawe sibyo ngira ngo wenda n'uburyo ngenda ndeka kubitekereza cyane kugira ngo ntagira kwinjira mu muryango n'undi style ejo nzaza kumurira amahuri na karingane cy'amahuri n'undi ariko time will come onzi babasha kwiyakira ubwanjye then nze mbasuri cyangwa nze mureba uburyo ameze kandi nawe arabizi ko nta mutima mubi ariko ibindi byo ubu ngubu kabisa ndi umugabo wigenga mfite ubuzima bwanjye mbayeho n'abana banjye sawa ndakeka ari cyo kintu cy'ingenzi muri njyewe ibindi byo byose aho tuzahurira biba ngombwa yuko tutamerana neza bizaba aho tuzahura tukasuhuzanya bikarangira bizaba ari ibyo ngibyo nta n'ikindi kintu kimwe mfite kumwe seems like you've made your decisions sibyo I already did biki bigaragare ko nyine ushaka kubaho uriya muryango urasize ku ruhande gusa ngiye ibintu nashaka kubwira n'ibiki yakabisa izo ndi Ziben ni ryari keka ko bari abantu ubundi ngiye bacekinga ngo mvuge ngo reka tumuhamagare twumve ameza ubu sari n'umuhamagara mbaze ngo umwuzukure ameze gute mu mudeto uvugane kuri telefoni ni hipokriti barikunda byasana we ntabyuze wenda wagize imana bushakira uriya mukobwa kuko wenda bafite umutima utandukanye nabo ariko bro bikwibeshye cyane ese hari ikibazo ubundi ufitanye na teta cyo kuvuga ngo teta sinagirana ikibazo nawe niki none se kuki utamfata nk'umuvandimwe namufata gute kandi atari umuvandimwe wanjye how can I take it bon reka ibyo bintu byibura reka twe kubishyiramo reka twe kubitekerezaho cyane kuba mufitanye ikibazo na karingane nkeka ko atari cyo cyatuma nyine mutandukana mu buzima bwanyu bwose sibyo yabaye umubyeyi wawe yabaye sobukwe yabaye buri kimwe cyose kuri wowe ndakeka ko nyine wakwirengagiza ibihe bibi mwagiranye ukibuka ibyiza gusa ntibenjize agahinda mfite kanini agahinda mfite nuko ngubu ntari kumwe n'umugore wanjye nkunda se bamujyanye se nese ngize ndi umugabo si uwo muntu wambyariye abana wanjye se nese twabyanye namukunda so kuba rero baramunyambuye bivuze ngo kuba bumva ko banyambura ibyishimo byanjye bivuze ngo they don't care like ntacyo bitaho nyine aba nishimye nishimye rero nanjye ngomba gushaka ibyishimo mu buzima bwanjye ariko njye nkeka ko niba byaragenze gutyo ntabwo igisubizo ari ugushyira umuryango oya igisubizo kuri njyewe urabizi ndi umugabo ntabwo naza mu rugo rwe nkubwire ngo ukora iki ngiki umwanzuro nafashe n'uwo that's it but njye numvaga yuko byibura akagombye kumenya ni wowe ariko ubona njyewe noneho njyewe numva yuko ngomba kubaho ubuzima bwanjye ukabona umuntu araje ngo ubukwe ngo busenyuke ngo se nawe ushyire mu mwanya ese ubundi uwo mukobwa wigeze umuganiriza ko ufite umwana aho ubimenye nari kubimuganiriza gute se ibintu umenye ejo bundi nta n'iminsi ingahe ishize mpita ngenda mbimubwira ni nk'uko rero niba ushaka ukamuganiriza ko ufite umwana azabyumva ariko nakubwiye ko bitazashoboka sinzi impamvu udashaka kubyumva ariko mbabarira nawe unyumve umukobwa hari ikintu dupfa hari ikibazo mfitanye nawe mite nza muturi imbere ibintu usuko ari kwa kundi ujya kumva umuntu ukumva umuntu ngo yiyahuye nta ndetse ko n'undi mwana amaze igihe kirekire umurera wenda wamureraga wenyine atari n'uko se byamunaniye kugufasha ahubwo wenda n'uko hatabayeho amahirwe yo kumumenyesha no kumubona ngo umubwire ko umwana ari uwo yemeye kugufasha kumurera kumushyirira amashuri kumuha iby'ibanze cyangwa se ukanamuzana nta kibazo ntabwo byashoboka wenda we yakora ntabwo byashoboka mu mareka mbwira njye niriranye umwana arakuze arambaza papa njyewe n'ubundi izo ndezo se n'ubundi ntiyarasaba kandi nari njyewe ndi kubyemera none se umwana arashaka kuzaza abona dadi kandi azajya amubona nushaka kujya umuzana buri munsi ajya aza kundeba sibyo umuntu tugiye gushakana nzabimubwira ibyo bintu biragoye
Ala ni birakoye. Wambabari ukampa amahoro koko. Uranshaka iki wambabari? Wampaye amahoro yanjye koko. Imyaka yose ishize umunani ubundi koko. Ubu ngubu ni gushaka ko tubana wambabari. Mbabari wanjyewe umwana ntabwo muhakana, sibyo? Nzajya nzamurebe nawe ujye umuzana buri munsi. Nashaka je aza amare n'umwaka ariko mbabarira rwose ni byo kubana nawe ngo n'umwana ngo ajye ahora tubona mbabari ibyo bintu ngiye ntabwo mbiriho. Njye ndashaka ko wicara ukaganiriza papa wawe umuryango wose ukawuteranya ukababwira igisubizo kizima. Kijyanye n'iki? N'uwo mushuri wawe ukamubwira ko ufite umwana. Ndabimubwira. Hanyuma igisubizo kizava hagati y'ababyeyi bawe n'uwo mugore wawe. Dore umubyeyi wanjye wa mbere. Ibi nari kukubwira wambabari ukabyumva. Ngejeje basigaye papa wawe. Byibura ngiye niba udashaka kunyumva umva umubyeyi ibi nari kukubwira. Mbese ko numva mwese muri kuvuga ibintu bimwe. None ubwo se bose ni. Ubwo murahitamo uwo mukazana wanyu cyangwa muhitamo umwana wanyu. Uje koko uje kuba rwaserera mu rugo rwacu. Ariko njye ntabwo nigeze nserera. None se mwana. Yo. Wowe. Aranuracyamukunda ku buryo mwumva mwakora umuryango nibenge kingana. Ni gute nta mukunda asari umugabo twabyaranye. Ariko umuntu ngo aragukunda imyaka umunani. Umuntu ngo aragukunda. Iyo myaka umunani nari ndi kukurera. Kubera icyo utigeze ugaruka nari mukunda. Umwana wawe mfite amaraso yawe ntabwo nigeze nyajugunya cyangwa ngo mukuremo. Naramubyaye. Uwawe se wari kumukuramo ari uwawe gute? Ariko nari n'uwawe. N'uwanjye. Ok. Reka rero ibintu. Waretse tukagubwa ngaho umuntu. Sibyo muramubwira. Niyo nakubwiye byibagirwe. Njye ng'umwana wanjye. Naramuvunikira. Ese muri kuvuga ngo nanjye n'uwanjye? Oke, tugomba kumurerana rero. Nakusobanura ku mpande yawe. Akarinda niyo buri gihe ahora hano. Kandi narakubwiye ngo nzakora ikintu kibi. Ni ukuri kuri Imana. Ariko icyo kintu kibi uhora uvuga ni iki? Narabikubwiye ubushize. Ikintu kibi uhora uvuga ni iki? Mama Jane, hari ubwo. Sindi umwana mwiza hano. Nasi uyu mukobwa arashaka iki koko? Arashaka kungarurira ibintu bibi koko byahise. Icyo nzi cyo ubwo bukwe ntabwo buzaba tudakomeza. Urabivuze none ibyo washaka kuvuga urabivuze. Ikibazo kitarakemuka. Urashaka kwica ubukwe bwanjye. Nicyo kintu kimeze. Uravuze ngo ubukwe ntibuzaba. Ikibazo kitarakemuka. Kandi arabivuga ngo waje kunyicira ubukwe. Ntabwo ubukwe buzaba. Ngewe ikibazo tutari kitararangira. Reka rero nanakubwize ukuri, sibyo? Iki gihugu ntabwo umuntu apfa kuza ngo azane ibintu byose yishakiye. Gifite amategeko, urabyumva? Pfa kuba nemera umwana kumurera, nkanemera no gutanga icyo ari cyo cyose, urabyumva? Ntabwo nzabana n'umuntu nashaka. Eh! Ntabwo nshaka? Nkeneye umwana wanjye ariko ntabwo nshaka. Umwana ni uwande? Ni uwacu. Hanyuma? Nzamurera. Nushaka uzajye mu mategeko angana gute, ntabwo ibyo bintu bizashoboka. Ubwo bukwe ntabwo busaba. Urabona koko atari ishyano rimaze ringaniye aho rutoki. Ntabwo nari nzi ko hari ibintu by'ibanga bindi ntaramenya. Nanjye nabyo nari nzi. Mpamvu ni usema mbi. Nshyashya kwa karinganiye kandi kitari cyiza. Mama Jane buriya nuko utabizi uriya mukobwa no kugira ngo tugire ikintu tugera niwe wabitepe. Kandi ni rimwe ryonyine ryahise rizana umwana. Ibyo bintu ntabwo nabitekerezaga reba imyaka yose ishize. Ubu reba aje kumpagarara hejuru aranyishe noneho ubu karabaye. Mu maguru make tugomba kuganiriza umuryango. Ntabwo umuryango wenda uzagutegeka kumushaka ariko tugomba kuba tubizi. Twese tubiziranye uko hari umwana wawe hanze. Mbona afite ikintu cyo gukora nawe. Aho nzi ko umujene uzwi nyine abanza gushaka undi muryango wenda wo kwa karengane ukantera ibibazo undi muryango ukagira gute ukabinkiza kuko ari mwe bashyitse bonyine nigirira nazasara. Ariko ni ukuri mbabarira unyonze. Nta kindi kintu nshobora gukora uramutse ujyane ndetse n'iyo mfite wenyine. Tuvugishije ukuri. Mwese ubu nabigira n'uriya mwana urabizi neza. Yewe umwana wanjye ni ukwiye kumuvanga mu bibazo byawe na Karinga. Ikintu kiri kumbabaza ni ukuntu Karingane atari kugira gute atari kubabwiza ukuri. Mufate mugende muzengurutse ino nzu ugende ndebere ko mbonamo n'uza. Jeanette, ahakuba koko. Ubu Karinganire wafashaga agashyingurira imvi irimo ubusa akakubeshya ngo ni Jeanette wapfuye tukamubona nyuma. Ubu niwe uri kukubeshya ngo ni njye wamushimuse. Mwese ubu ndamushimutane n'umwana wanjye. Ko njye agahinda tutumu. Nuri njyewe ikibazo mfite ni icyo ngicyo. Kuki buri gihe ibibazo mugize mushyira mu mwana wanjye?
ariko ni bandi ko nje nacyoze n'ibyo byumva rwose rwose umwana wanjye ndamubaza kanenga narangira ko atazawa mama Janine ihangane ugende uganire n'umugabo wawe neza ubanze umubaze akubwiza ukuri aho umwana wawe ari naho ngiyewe nta hantu mfite ngize gutemburiye n'umwana wawe kunyumva neza kandi ibintu byo kuza muri rasha nararize narihanaguye kabisa ndakukumva agahinda kawe ariko nta kintu simbikoraho nakabaye nzi kuri umuntu noneho umubyeyi ukwiye kunyura none se none se reka nkubwire hari ahandi hantu nzi ngira saha honyine ngira ibindi mitungo yanjye yose nibayijyanye ngwino ngwino rwo ngwino ngende ngiye gukwereka inzu yose ugendere kuko hari abantu bana muhishe ese ubona mushyize ibintu byose nakendereye none se ubona nanjye ndire yuko bamujyanye n'umwana wanjye Ei, vou comer um canga de angira. Não de angira. O meu zute com o dia na cana um baio com a minha gente fute, a gente fute uma noa. Esse sumo gola o angi. Quem me teve essa iuco? Juganya acha muito sumo gola o angi cuja vigente. Chamo na música. Quando com ganha de na onde mano onde me fute irocun. Já vou fazer cuja na música. Como? É o goreiro. Aske ibazo mufite se bimeze nk'ibyaga ndi biri muri politiki. Nego muzicira muwanze murebe ibazo bibitere nyine biberi wanyu. Iwanyu muwanze mubikemure noneho mugire gute ubone konza hari nge mugire gute mu branding. Uri kunyumva neza? Ihangane rero kuri ya rwose amarira y'ababyeyi ndayatinyakira. Ihangane. Gusa ikintu nakubwiza ukuri mbaye nza hano umukobwa wawe ari nabikubwira kuko ngira bizi ko nta kintu mpa nawe. Umva pe amarira y'ababyeyi ntaye ndi nifuza. Ntabwo nzi impamvu ntarimo kukwizera. None se ari kumwana. Noneho rero ikibazo aho kibera kibi. Ukuntu karinganira agenda akabinjira mu mutwe mukumva ko ndi umunyamakosa nicyo kintu kinanga. Aha munyarwanda yaravuze ngo ntawe yaberwa umwizera rwahamwishe. Ikinyoma cya mbere cyafashe kuri Jeannette ni umutsima mukingura ari muzima. Neza ubwo umuntu witinyaga kubeshya ibyo bintu ari umugabo wawe. Na n'ubu ntabwo ndi kwizera ibintu mukino we n'akarenganire ngo ngane.